Reka ngusuhuze wowe ukurikiye One Nation Radio. Njye nitwa Desire. Muri aka kanya rero turi muri San Antonio, Texas. Muri San Antonio turi kumwe n'umushyitsi nanone nkuko mumubona kuri kamera. Wenda ndagira ngo abanze yibwira abakurikiye One Nation Radio. Njye nitwa Desire, wenda watangira wibwira abakurikiye One Nation Radio. Desire muraho neza, nongere ngusuhuze. Urakoze cyane. Yes, njye nkubivuze ndi umushyitsi muri San Antonio, naturutse Houston. Nitwa Musoni Emmanuel, akaba naturutse Houston, akaba nanjye uhagarariye community ya Houston. So dufite na delegation nkiya twaje, hari abandi bataramenya niba bagera basha kubishora, ariko turizera ko bijya kugera abantu bitabiriye. All right. Musoni arakoze rero kutwibwira, ikaze cyane hano muri San Antonio. Murakoze cyane Desire. All right, reka rero dukomezanye na Musoni yatubwiye yuko yaje hano muri San Antonio, ariko umuntu uri muri Michigan, umuntu uri muri Detroit, ahantu hatandukanye ashobora kwibase San Antonio uvuye Houston. Ikikuzanya hano muri San Antonio cyo ni iki? Urakoze cyane. Ntago navuye Houston ngiye gusaba tumiye. Iki kintu ni ikintu cyabereye abantu bose, twabyagiye bisanirwa n'aba community yose yo muri Amerika. Ni ikintu nkuko cyiswe Night in Rwanda, ni uburyo bwo kuvuga muri make cyangwa kugaragaza muri make aho u Rwanda rugeze, ariko nanone twerekana umuco wacu. Bivuga yuko twatumiye n'abanyamahanga. So abatabashije kuza bari kure babimenyeshejwe, ariko kubera ko bari kure bitewe n'igihe ko cyateguwe wenda kiri hafi ntibabasha kuza. So nkanjye wa Houston, aba Austin n'aba Dallas, twege twagombaga kwitabira cyane ko biri muri Texas bitureba twese, nubwo ari imijyi itandukanye ariko turi mu karere kamwe. Kibaye cyose turashyigikirana. All right, byiza cyane. Niba ukiri mu nzira urimo werekeza hano muri San Antonio, ubwo ndavuga ku bantu bari muri Houston, abantu bari Austin, Dallas, Fort Worth, bose bari mu nzira, ni karibu cyane kuko ibirori ntibiratangira. Ariko nanone nakwibaza ntise Musoni, iyi night yatangiye uyu munsi, yatangiye ryari, ifite wenda warubaye nk'ubikomozaho, ifite uwe mugambi cyane. Iyi Night in Rwanda rero ni ibice bibiri. Igice cya mbere cyabaye ejo hashize. Igice cy'ejo cyabaye cyari more of y'ibiganiro. Byari ibiganiro, aba panelists barimo, abanyamahanga bazi u Rwanda, basuye u Rwanda, n'abandi barwigaho, n'abayobozi ba ambasaderi wacu yararimo, n'umuhagarariye Abanyarwanda muri Amerika. So cyari ikiganiro cyo kuvuga ku bijyanye n'u Rwanda, aho rugeze u Rwanda muri Amerika, Abanyarwanda bari muri Amerika bahana abantu umwanya wo kuganira, kubaza ibibazo. Nicyo cyari igice cya mbere. Igice cya kabiri rero kiraza kwibanda cyane mu gitaramo. Dufite ahangaha abantu baje barimo baramurika ibintu byabo by'u Rwanda, imitako, imyenda y'Abanyafrika y'u Rwanda, made in Rwanda n'ibindi. So nibyo byose birimo expo, birimo kugaragara. Haraza kuba dufite itorero, biraza kubyina, twongere tunagiramo n'ibindi biganiro, ariko noneho byibanda cyane mu buryo bw'uko umuco umeze, uko dutarama, ni mo kwidagadura. Noneho hakaba harimo n'ikindi kintu cyabaye cyiza cyuko byorohera abantu bari hirya no hino kubasha gusaba passport. Nkuko mubizi hajeho uburyo bushyashya bwa passport ariko busaba gukora biometric. Icyo ngicyo wenda nacyo twari bukigereho. Urakoze cyane kuba ubisobanuye neza. Uyu ni umunsi wa kabiri. Umunsi wa mbere wabaye ejo nkuko wabisobanuye, urimo abatumirwa bagiye batandukanye, amagambo, ibiganiro byiza, bagira icyo babaza ku byavuzwe bakabaza. Uyu munsi wa kabiri wo reka bariho tugarukaho cyane kuba wenda dufite abantu bazanye ibikorwa byabo bakorera hano muri Amerika, ariko nanone bigaragaza umuco nyarwanda. Abaturage katugaruke ku Banyarwanda bari muri iyi mijyi turimo, ubu babyakiriye gute? Ese babonye umwanya se wo kushaka iyo off nkuko bize hano biba bigoye? Ese Abanyarwanda bari muri izi communities bose byabagezeho nkuko byagakwiye, nkuko mwabyifuzaga nk'abayobozi, cyangwa harimo challenges? Byabagezeho, ariko nkuko nawe uzi Amerika challenges ihoraho, niko schedule igihe cy'akazi cy'abantu kiba gitandukanye.
abantu baraza kubyitabira kandi uko twabibamenyesha bagiye batugarukira bakaduhamagara se bimeze bite bizaba ryari kugenda se ni gute ibyo byagaragazwa yuko abantu barimo babyumvisha bashaka kubimenya so bamwe ati tuzaza abandi turacyarimo kugerageza ariko ikintu bishimiye cyane cyane abize ko abantu bakunda gutaramana rero iyo batangaje ko hari ikintu kiri bube gihuza abanyarwanda barabyitabira already dufite abantu bahisoni bamaze kugera hanga hari abaraye baje mu gitondo n'abandi ba Dallas so babyitabiriye. Ni Musoni turi kumwe hano mu kiganiro ni ONENATIONRADIO mukomeje gukurikirana nanjye ni Desire. Niba udukurikirana ushobora no kujya kuri YouTube channel yacu uga subscribinga ni ONENATIONRADIO ugakomeza ukareba n'ibindi biganiro tugiye dufite bitandukanye. Hanyuma Musoni wenda tugaruke ko ikira kintu wari umaze kuvuga kijyanye na passport. Ikijyanye na passport kubageze hano ariho habagiye bagira challenge zuko batari bafite ibisabwa kugira ngo ababe bamufata birabikumwe abajyane information zabo neza bazabahereze passport nshyashya cyangwa se abashaka kubona iyindi itararangiza igihe. Aba bantu bagiye batinda wenda kujya ku irembo byatewe n'iki na makuru make cyangwa ni procedures batari bazi? Byose birimo. Hari abatabasha kubona amakuru ku gihe cyangwa bitewe naho tuyatangariza ugasanga ntibahari, ibyo bikaba byatuma batabimenya. Ibindi mu biracyari ko ari ibintu bishyashya, hari abenshi bataramenya uko bikorwa. Ubundi abantu baramenyereye kujyayo cyangwa gutuma umuntu akayibakorera batiri babijyamo, ariko ubu hariho step yo kujya ku irembo ukazuza mugashyiramo ibisabwa, ugasanga harimo utuntu twinshi tugenda tubura, ugasanga umwe yarabikoraga ariko ubu ngubu ibikeneye byose harimo gukenerwa indangamuntu, ukaba ukeneye kuba niba ubaha ngaha hari agakonsila kadi kagufasha bitewe na serivisi ushaka. So byose biravanze, harimo abataramenya amakuru neza, harimo abayamenya ariko ntibabi bakabamo wenda kubura umwanya, noneho bagatangira kubyihutira igihe kigeze, nk'abatangiye kubibaza ejo mbere y'ejo bundi, abagize imana babibajije umuntu akabibasobanurira babashije barahangaha. Hari nka babiri bampamagaye ku wa kane ndababwira bahita babikora, ariko aho bibeye ikibazo nanone kuba passport hariho ubutumwa bundi uhabwa n'ibiro bya bitanga passport bukwemerera kujya gufata fingerprint. Utabifite iyo ntuza ntabwo wabasha gufata kwa hanga, ntabwo baba barakubona. So ariko turakomeza tubimenyesha abantu abatabimenye uyu munsi. Cyiza nuko ambasade igiye kuzajya igenda nko mu karere ka Texas, Dallas niho abenshi bazajya bahurira, ariko bitabuje yuko Houston, San Antonio, Austin hari ikintu bateguye gihuza abanyarwanda benshi, bataza n'abantu aba staff ba embassy bakadufasha abantu bakagira izo finger. That's good. Ni byiza cyane. Ubwo ndakeka Emmanuel arimo abisobanura neza cyane ko harimo abantu benshi batagiye basobanukirwa n'uburyo bizagendamo. Gusa wenda sindi bukuvugira, ariko iki gikorwa ambasade y'u Rwanda irimo ikora kwegereza abaturage serivisi, mwebwe nk'abayobozi mubona hari icyo bizafasha mu myumvire ndetse no kwitabira ibikorwa ndetse na serivisi ambasade ihereza abanyarwanda? Cyane kubera yuko ambasade ni nk'aho irimo iratumika. Ambasade ibi akenshi nitwe tuyibagezaho, n'abanyarwanda batuye aho babigeza, babivuga wenda abatabashe kutugeza ariko bakabihamagarayo. So ni barimo barasoza ubutumwa bw'abantu benshi, abanyarwanda bose bo muri Amerika babisabye. Ati se ko bigoye gutega aho ngaho, ko nta mwanya dufite w'aho ngaho, birahenze, hakaba harimo n'ibindi impamvu zituma abantu batabasha kujyayo. So muri ubwo buryo ambasade yagerageje gukora ibishoboka byose, ikoranye no mu Rwanda na leta y'u Rwanda, bareba uburyo bwose kurumva nabo kuza ntago ari gupfa kuvuga ngo baraze bisaba amatike, ibikoresho bafite bagomba kubitegera. So ni ikintu cyiza burebye batumite. So biradushimisha ko twabisabye. Hari inama y'ubushize yabaye ikorana n'abasenateri n'abandi ba ministre bo mu Rwanda, tubigezaho ko abantu benshi babisabye, hago byatinze. Iyi ni round ya mbere bakoze. All right.
urumva yuko rero ambasade ntako idakora kugira ngo ikomeze yegereze abanyarwanda serivisi basaba. Hanyuma hari ibyo wenda dushobora kuvugaho bikaba byamara umwanya, ariko reka wenda tugaruke ku kantu gatoya kari kavuzwe kajyanye na serivisi, kuba ambasade ishobora kwegereza abanyarwanda serivisi batanga. Ese abanyarwanda bo cyangwa se abitabiriye, wenda tunasoza, abitabiriye bo mu bo mwagiye muhura bagiye bahabwa izi serivisi, dore cyane ko harimo abari barakoze ubwo busabe cyangwa application bakabasanga batagombeye kuzajya DC, nanone abo mwagiye muhura bo bagiye bakubwira iki? Bagiye bishimiye icyo gikorwa, bavuga ati bakoze cyane, badusevinze amafaranga yo gutega kashi yo gutega tujya DC, badusevinze umwanya, ikindi babashe guhura n'abantu. Ni igitaramo bagiye guhuramo n'abantu, bagakora bakabona passport zabo zikazabageraho batiriwe batega, so bakagaragaza yuko abantu babumva. Musoni, ariko ubundi ujya useka? Ndaseka cyane. Musoni mu bigaragara urabona ko narinzi ko adaseka, ariko ndaseka rwose. Musoni, urubatse? Narubatse. Ufite abana? Ntago ndabyara ariko narashatse. Alright, niba rero waruzi ko Musoni ari umusingo rwose, umusingo yarabusezeye. Musoni, wenda nasoza nkubwira nti cyangwa se ngusaba niba hari icyo wabwira community yanyu ya Houston, izindi community wenda zakagombye kuba ziri aha ndetse n'izindi, abo nizihe nama cyangwa se n'icyo wababwira wenda kuri gahunda ambasade igiye ifitiye abanyarwanda? Ikintu navuga cya mbere cy'ingenzi, nka turi hanga twese turi mu mahanga ariko tuzi ibintu byinshi turimo duhunganya. Icyo navuga nuko twese twakomeza gushyigikirana, gufashanya mu byo dukora byose. Umwe utuye aha, uri muri uyu mujyi, niba ategura ibintu abagenzi bakamufasha, ariko no hagati muri twego bwacu tukarushaho gufatanya, kuko twese turabahashya ahangaha. So hari uwabanjemo agasunika undi, so nicyo kintu cya mbere. Noneho muri ibyo byose nanone tukagira n'ibyo duhuriraho dukeneye yuko wenda birenze urugero rwacu, ariho dutabaza ambasade. Igihe tuyitabaje kadutabara, bitari ibyo navuga yuko ibi ni ibintu byiza. Dukomeze tutabira ibintu nk'ibi, dukomeze bitwibutsa umuco wacu, cyane cyane ko iyo turi ahangaha turibagirwa, ariko iyo tugize ibintu nk'ibi bitwibutsa mu rugo, bitwibutsa umuco nyarwanda, tuganira ikinyarwanda, tukabyina indirimbo nyarwanda. Ibyo byose ni ibintu bikomeza bituma tumenya, twigiramo ibintu u Rwanda rugezeho, tukamenya ibyo mu bushobozi bwacu twashyigikira abagenzi bacu mu Rwanda. Nk'ubu hari iriya Cana challenge bagejeje ku bantu bose, community zaha zirimo zirabyumva, zirimo zirashaka gufasha. So ni ibintu byiza guhura tukaganira ibyo byose, nanone bigasubira mu rugo bikadufasha. Arakoze cyane rero. Ni Musoni akuriye community, Rwandan community hariya muri Houston, Texas. Akaba ari hano muri San Antonio ahabera ibikorwa bitandukanye birimo serivisi zimwe na zimwe ambasade y'u Rwanda ihereza abaturage bayo. Niba udukunda rero komeza ukane kuri subscribe. Iyi ni One Nation Radio, nge ndi Desire, nari kumwe na Musoni. Musoni, urakoze cyane. Desire, urakoze cyane kuba wabasha kuza ahangaha ukagira nuko wanyemera tukagira icyo tuganira. So mukomereza aho, namwe mugende mutangaza ibyo hirya no hino bikorwa. Alright, murakoze cyane rero. Nakagaruka kuri One Nation Radio, kandi Imana ibahe umugisha.